Ibihe byiza mwese mwasemo kurikira gahunda za Royal TV n'umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda twabateguriye kuri iki cyamunsi n'amakuru mugiye kugezweho nange n'iyibize Vincent nkaba mbahaye ikaze. Kuri uyu wa mbere Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye itsinda ry'abashoramari aho bareberaga hamwe hari amahirwe bashobora gushoramo imari. Minisitiri w'uburezi wari muri ibi biganiro avuga ko hari byinshi baganiriyeho by'umwihariko mu bijyanye n'uburezi. Mugenzi wacu Bogarse Bushishire kakomeze n'ibindi kuri iyo nkuru. Muri viraje urugwiro kuri uyu wa mbere Perezida wa Repubulika yakiriye itsinda ry'abashoramari bagize umuryango Generation Next cyangwa Gen Next mu magambo ahinnye y'Icyongereza. Aho baganiraga ku bijyanye n'ahari amahirwe bashoramo imari. Mu biganiro bagiranye ahanini byibanze ku bijyanye n'uburezi, Minisitiri w'uburezi Dr. Musafiri Malimba Papias wari witabiriye ibi biganiro avuga ko hari imishinga myinshi baganiriyeho hari amahirwe yo gushoramo imari. Akavuga ko kuri ubu nta mishinga bari basanzwe bakorana nayo, gusa bakaba bateganya ko hari imwe mu mishinga bakorana mu bijyanye n'uburezi. Ubu baragenda baganira n'inzego zitandukanye, bahuye na Minisiteri y'Uburezi, bahuye na Minisiteri y'Umutekano, baganiriye n'Inteko Ishinga Amategeko, bazahura na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, kandi nanone bazahura n'urwego rushinzwe gutera imbere ubucuruzi RDB. Muri ibyo biganiro tugenda tugirana nabo muri sekiteri zitandukanye, tugenda tubereka igihugu kivuye n'aho igihugu kigana na n'ibyo twimirije imbere mu iterambere. Bityo rero bagahitamo bimwe by'ingenzi cyane cyane bishingiye kuri za nkingi zabo eshatu, arizo kubaka ubukungu bufite amahirwe y'iterambere, uburezi no kubaka amahoro ku isi. Gutyo noneho tukazarebamo imishinga bazatera mu inkunga. Twaberetse imbogamizi zimwe na zimwe dufite. Iya mbere ni uko tutabona ishoramari rituruka mu bikorera rigana mu burezi, cyane cyane mu kubaka uburezi bw'imyuga n'ubumenyingiro. Tubona ko ni leta niyishyiramo hafi 90%. Aho ngaho rero ngira ngo habakoze ku mutima, kuko barebye uruhare rwo kubaka uburezi cyane cyane bushingiye ku myuga n'ubumenyingiro, kandi babona uruhare rutaratera imbere rw'abikorera. Aho ngaho ni bumva ko tuzafatanya kureba icyo bafasha. Umuyobozi wa Generation Next avuga ko agendeye ku by'u Rwanda rwagezeho ngo hari byinshi babonamo amahirwe mu ishoramari. Akavuga ko icyerekezo u Rwanda rufite hari byinshi rwakwigirwaho. Ngira ngo mwese hari byinshi mwagezeho, ndetse urebye umuhate, icyerekezo n'intego mufite twese twamenye. Mu gihe tuzaba dusubiye iwacu tuzagira byinshi tubabwira bizatuma tugarukana abandi bashoramari mu rwego rwo gufatanya mu gushyira mu bikorwa icyerekezo cyanyu. As you realize your vision. Umuryango Generation Next cyangwa Gen Next ukaba mu ntego zawo ugamije guteza imbere urubyiruko bibanda cyane cyane ku mahirwe ashingiye ku bukungu, uburezi ndetse no kubaka amahoro. Bogarse Bushishi, Royal TV. Arakoze cyane mugenzi wacu Bogarse Bushishi kuri iyo nkuru. Reka dukomeze n'andi makuru Royal TV ibafitiye. Kuri uyu wa mbere nibwo umujyi wa Kigali wamenye umuyobozi wayo biciye mu matora. Madame Mukaruriza Monique niwe warayatorewe kuyobora uyu mujyi mu gihe cya manda y'imyaka itanu. Amatora yabaye ku munsi w'ejo ariko ngo ntiyatunguye abantu benshi, kuko n'ubundi uyu Mukaruriza Monique ariwe n'ubundi wahabwaga amahirwe kurushaho bari bahanganye. Fiston Felix Habineza reka komeze n'ibindi kuri iyo nkuru. Kuri uyu wa mbere ubwo basabwaga gutanga umukandida, abagize njyanama y'umujyi wa Kigali amajwi menshi ntiyajuyaje kwamamaza ku bwinshi Madamu Mukaruriza Monique ndetse na Dr. Hategekimana Theobari. Uyu Hategekimana yaje gutungura benshi ubwo yavuga ko nyuma yo kumva imigabo n'imigambi ya Madame Mukaruriza Monique yasabaga ko abari kumutora baha amajwi uyu mudamu. Usibye aba kandi mu bifuzaga kuyobora uyu mujyi harimo na Regine Mukeshimana wasigaye ahanganye na Madame Mukaruriza Monique, bikarangira mutsinze ku kinyuranyo cy'amajwi agera ku 178. Nyuma yo gutorwa, Madame Mukaruriza Monique yijeje ubufatanye n'inzego zose mu rwego rwo gukomeza guteza imbere umujyi wa Kigali. Tuzageraho ubufatanye bwa twese, niyo mpamvu
ndizeza ko tugiye gukorera hamwe tugakora nk'ikipe abo mato uyu munsi ndetse n'abagize njyanama mu mujyi wa Kigali kugira ngo nidufatanya tugakora nk'ikipe tuzashobore gusoza inshingano dufite nubwo ngo ubunararibonye afite mu butegetsi bw'igihugu bwizeza ubushobozi bwe ntibyatumye we n'ikipe bazafatanya kuyobora umurwa mukuru w'igihugu badahabwa impanuro nyinshi n'abategetsi bakuru b'igihugu Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Francis Kaboneka yashimye muri rusange uko amatora y'inzego z'ibanze ari gusozwa yagenze ariko abikubiye mu ngingo eshatu atanga inama kuri abayobozi bashya b'umujyi wa Kigali hari ibintu bitatu by'ingenzi mugomba kwita niba mushaka kutavunika kugira ngo inshingano zanyu zizorohe ugomba kubaka ubufatanye guhera kuri komite nyobozi kuri njyanama mu bakozi kumanuka kugera ku mudugudu teamwork gukora nka ikipe iyo ni intwaro yanjye intwaro ya kabiri mutege amatwi ababatuye mwegera abaturage amasaha y'ibiro akaba makeya abenshi akaba ayo kuba mu baturage muganira nabo mubagira inama mubatega amatwi ibyo muzashaka gukora byose bizamborohera intwaro ya gatatu ni ugukora mushyize inyungu z'ababatuye imbere y'inyungu zayo imbere y'ibindi byose Madame Mukaruza Monique yarasanzwe ari umuhuzabikorwa w'itsinda rishinzwe gukurikirana gahunda y'umuryango w'ibihugu bihuriye ku muhora wa ruguru u Rwanda ruhuriyemo n'ibihugu bya Uganda na Kenya iyi komite nyobozi ije simburi yari yobowe na Fidel Ndayisaba wayoboye umujyi kuva mu mwaka wa 2011 kugeza mu kwezi kwa mbere uyu mwaka kuri ubu akaba aragizwe umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge Fiston Felix Abineza Royal TV arakoze cyane mugenzi wacu Finston Felix kuri iyo nkuru reka dukomeze n'andi makuru tubafitiye abagize inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena baranenga imikorere y'ibitaro byari byarashyizweho ubikurikirane zimwe mu ndwara zitandura zirimo kanseri diabete n'indwara z'umutima ibitaro bine ibitaro bakaba rero babinenga kuko bitujuje izo nshingano Inkuru turaza kuyigarukaho mu kanya reka dukomeze kuri Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Francis Kaboneka arasaba abayobozi b'inzego z'ibanze kudakoresha daso inshingano zitari izabo kuko ngo hari abakubakoresha nk'abarinzi b'umutekano wabo ibizwi mu ndimi z'amahanga nka escort cyangwa se bodyguard bikaboneka yabitangaje ubwo rero yasozaga gikorwa cy'amasomo y'icyiciro cya kabiri cy'urwego rwa daso cyari kigizwe n'abadaso 433 mu mpanuro yahaye ababarangije aya masomo yabasabye kwirinda gukora amakosa nk'ayaranze bamwe mu baba babanjirije arimo nko guhohotera abaturage ibintu byanatumye benshi muri bo birukanwa ku mirimo bari bafite Reka rero dufate akanya gato tubanze twamaze mu kanya gato turaza gukomeza n'andi makuru Royal TV bafiti. Kenya University, one of the leading private universities in Rwanda, announces its intake for the following courses: PhD in Business Administration, Masters in Business Administration, Education, Planning and Management, Public Administration and Management, Public Health, International Executive Masters in Business Administration, Information Science, Development Studies and Governance and Ethics. For more information, visit Mount Kenya University Kichukiro Science Center, Mount Kenya University Town Center, or our website www.mku.ac.ke Hello Hello Shit
ugeze rwose ko ngukumbuye ndurana natete ngiye guhisha ariko nakubuze Ubu ngiye guhamagara kuri nimero itishyurwa ya UCL hamwe n'inzego zishinzwe umutekano mbabwire ko wumva umuriro. Bimaze kugaragara ko ubujura bw'umuriro bugenda bufata indi ntera mu duce dutandukanye two hirya no hino mu gihugu, sosiyete ishinzwe gutunganya no gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi mu gihugu UCL ifatanyije na polisi n'izindi nzego iramenyesha abanyarwanda bose ko hagurukiye kurwanya ubujura bw'umuriro w'amashanyarazi kuko ari icyaha gihanwa nk'ibindi byaha bimunga ubukungu bw'igihugu. Ikoreshwa ry'umuriro mu buryo bw'ubujura bituma bamwe mu bafatabuguzi b'inyangamugayo bagira ikibazo cy'umuriro muke, bityo no kuwusaranganya bigatera ikindi kibazo. Kubera iyo mpamvu, sosiyete ishinzwe gutunganya no gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi mu gihugu UCL irashishikariza abantu bose gutanga amakuru ku iyibwa ry'umuriro, kandi ibihembo bishimishije birateganyijwe ku bazatanga aya makuru. Ukeneye ibindi bisobanuro, wakwegera ishami rya UCL rikwegereye cyangwa ugahamagara kuri nimero itishyurwa 35 35, bakaguha ibisobanuro birambuye. Nitwa Ndayishimiye Eric, uzwi ku izina rya Bakame, nkaba ndi umunyezamu w'ikipe y'igihugu Amavubi. Mu bihe byose nishinganishije muri Solas, nk'uko nta uhindura ikipe itsinda nanjye sinzava muri Solas. Solas wambereye ingabo y'amayina koko. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere imyigishirize y'imyuga n'ubumenyingiro WDA binyuze mu mushinga SDP cyaraharebye maze gitera inkunga amashuri yigisha iby'amahoteli n'ubwubatsi. Ayo mashuri ni Kinihira VTC, AST Busogo, IPRC West, IPRC East, Kireye VTC na Kabarondo VTC. Ngaho rero nimwihutire kwiyandikisha muri aya mashuri maze mu gihe cy'umwaka umwe gusa muhakura ubumenyi mu myuga igezweho kandi itanga akazi mu buryo bworoshye. Muze rero twiyigiriye imyuga dutsinde ubukene. Mukeneye ibindi bisobanuro, mwabariza ku buyobozi bw'ayo mashuri cyangwa se mugahamagara kuri 0784 15 14 72. Ubu butumwa ni ubwa WDA. Abashimiye kwa mwakomeje gukurikira amakuru ya Royal TV. Reka tuyakomereze kuyarebana n'ubuzima. Abagize inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena baranenga imikorere y'ibitaro byari byarashyizweho ngo bikurikirane zimwe mu ndwara zitandura zirimo kanseri, diyabete n'indwara z'umutima. Ibitaro binengwa ko ngo bitabashije kugera ku ntego zabyo ngo kuko bitakemuye ikibazo cyari gihari cyo guhangana n'izi ndwara nk'uko byifuzwaga na guverinoma. Inkuru irambuye na Tona Sonia. Abanyarwanda
Umwe mu mishinga y'ubuhinzi yagarutsweho n'abadepite bagize komisiyo ya politike uburinganire n'ubwuzunye bw'abagabo n'abagore mu iterambere ry'igihugu ubwo bahataga ibibazo mu nyamabanga wa leta muri Minagri ushinzwe ubuhinzi no kugeza ku baturage inyongera musaruro. Iyi ministeri isobanura ko kuva mu mwaka w'2008 yeguriye ba rwiyemezamirimo ibikorwa byo gukwirakwiza iyo fumbire mu bahinzi bakazayishyura. Raporo y'umuvunyi yasohotse mu mwaka ushize yagaragaje ko uyu mushinga wahombeje leta kayabo ka miliyari 11 z'amafaranga y'u Rwanda kandi ngo nta gahunda yamye yo kuyagaruza ihari. Ibi nabyo byatumye bamwe mu bashinga amategeko bibaza igikorerwa abantu nk'aba bagaragayeho guhombya leta. Ariko wenda kuri aka kandi umuntu abayabaza ngo noneho ibitarakozwe neza abatarabikoze neza byabagizeho izihengaruka. Ubwo abo ngabo babikoze nabi byararangiye mufite uko mubiteganya ko izo SPIUs zizakora nibura zizafasha abantu kugira ngo bisubire inyuma nibura nababigezemo uruhara aba bantu bahanwe. Umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ushinzwe ubuhinzi Toni Nsanganira ntashidikanya kukwemera amakosa akorwa mu mishinga itari mike y'ubuhinzi dindira. Bwana Nsanganira asobanura ko abagaragaweho kuba banyirabayazana baya makosa ngo bagiye bahanwa hakurikijwe uko amategeko abiteganya. Ngira ngo naho twagaragaje ko abantu bagiye bagira uruhare mu bikorwa bitari byiza byagiye bidindiza imishinga, twagiye tugaragaza uburyo bagiye bagezwe mu nzego ari za police cyangwa se n'izindi. Hari nibiri kuganirwa kuri ministeri y'ubutabera kugira ngo abantu bose bagenda bagaragara babashe guhanwa. Usibye gukwirakwiza ifumbire mu baturage byagaragayemo ibibazo byanashyize leta mu gihombo, iyi raporo y'umuvunyi y'umwaka ushize inagaragaza ko hari n'imishinga yo kuhira imyaka yahombeje leta ku buryo bukomeye. Uko kudindira kw'imishinga hari ababisanisha n'umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi wabaye muke mu mwaka ushize w'ubukungu. Ni ibintu binitezwe muri uyu mwaka kuko niba hatagize igikorwa kuri ibi bibazo ngo ibiciro by'ibiribwa ku isoko bishobora kwikuba hafi inshuro ebyiri nk'uko Banki Nkuru y'Igihugu iherutse kubitangaza. Tito Dusabirema, Royal TV. Arakoze cyane mugenzi wacu Tito Dusabirema, munatwihanganire kubwo kuba iyo nkuru twari tumaze kubabwira atari yabagezeho. Ahubwo iyo yari ya Ministeri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ivuga ku kibazo cy'umubare muto w'abanyarwanda badafite ubumenyi bwo gushyira mu mishinga imwe n'imwe y'ubuhinzi n'ubworozi, ngo bikaba rero biri mu bituma leta igwa mu gihombo. Dukomereze ku kibazo cy'abana bakoreshwa imirimo ivunanye bataragera ku myaka y'ubukure ngo gikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu. Aha rero twuraza kureba urugero rwo mu karere ka Bugesera, aha abana bagikoreshwa imwe muri iyo mirimo irimo iy'uburobyi. Urugero rutangwa hano ngo nuko muri icyo kiyaga cyacyoho hagiherereye mu karere ka Bugesera ngo hari abana bari munsi y'imyaka 15 bagikoreshwa iyo mirimo. Pauline Mukarurango wabasuye, reka tugezeho ibindi kuri iyo nkuru. Mu kiyaga cyacyohoha giherereye mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba, muri iki kiyaga hakorerwamo ibikorwa byiganjemo uburobyi n'ubworozi bw'amafi nk'uko bisanzwe bikorwa no mu bindi biyaga hirya no hino mu gihugu. Ubu burobyi bukorwa hafi buri munsi bugaragaramo abana bari munsi y'imyaka 15, aho ngo bareshywa n'amafaranga. Musafiri ni umwe muri aba bana, aratubwira uburyo ngo yavuye mu ishuri. Uyu mwana avuga ko yahawe akazi ko kuyatunda ayavana aho bayategeye hagati mu kiyaga. Nge ntabwo ndoba twatwara ngo ifite bosi nkorera arantuma azizana nkaza nka deposa kuru. Aguhemba gute se? Emba 17 ku kwezi. Akazi kawe ubwo nukugira gute? Nugukora iki? Nukuzana zino fi nkazihuyunguye. Mbese nta kibazo ujye ugerera mu mazi? Ntacyo. Ngo nyine nguyemo nanjye ndoga nkabo nkiyanjo ngo nazikoramo. Nande se wari wagwamo na rimwe? Naguye muri rimwe. Si mu karere ka Bugesera abana batishuri bakurikiye amafaranga honyine, kuko hirya no hino mu gihugu byagaragaye ko hari abakoreshwa mu yindi mirimo nko kurinda imiceri, guhonda amabuye cyangwa kuyacukura mu birombe. Ni ikibazo leta y'u Rwanda ivuga ko gikwiye guhagurukirwa nk'uko biherutse gutangazwa na ministre Oda Gasinzigwa uyoboye ministeri y'iterambere ry'umuryango Mije Profe mu nama ku burenganzira bw'umwana. Ntabwo ari umwana ugomba kwifasha mu gihe ataragera igihe cyo kuba yakwifasha. Ibyo rero bihanwa n'amategeko. Imboneho n'umwanya wo kongera kubyibutsa yuko uwo ari we wese ugikoresha umwana imirimo itemewe mu rugero rwe uwo muntu arahanwa. Uretse abakoresha abana imirimo ivunanye babashukishije amafaranga, ubusanzwe amategeko y'u Rwanda avuga ko n'umubyeyi ubwe adakwiye kuvunisha umwana yishingikirije inyungu ze bwite.
Ni mu gihe bamwe mu babyeyi bavuga ko umwana wakoze ku ifaranga nawe aba yararutse ku buryo atapfa gusubira mu ishuri. Mu mwaka w'amashuri wa 2014-2015, Minisiteri y'Uburezi Mineduc yatangaje ko abanyeshuri bangana na 28% biga mu mashuri abanza bataye ishuri, harimo naba baba bakurikiye imirimo ibyara inyungu cyangwa sitanga amafaranga. Arakoze cyane mugenzi wacu Pauline Mukarurangwa kuri iyo nkuru anadushyiriye akadomo kuyara yatwari twabateguriye kuri gica munsi. Reka nshimire itsinda ry'abanyamakuru ba Royal TV ndetse na Royal FM bagize uruhare muri iyo ngenari n'iyibizi Vincent. Turongera guhura ku isaha ya 1:30 ubwo tuza kuba tubagezaho andi makuru ku buryo burambuye. Mukomeze mugire umunsi mwiza. Bye.